Nshuti mwumva Radio Urumuri ndabasuhuje, ni ngewe Celestine Sebahire ugiye kubagezaho amakuru mu Kinyarwanda yo kuri uyu mugoroba tariki ya 28 Mutarama umwaka wa 2019. Dore rero ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Tariki ya 28 Mutarama umwaka wa 1961, tariki ya 28 Mutarama umwaka wa 2019, u Rwanda rumaze imyaka 58 rubaye repubulika. U Rwanda rukomeje gushaka amafaranga yo kubaka ikibuga cy'indege cya Bugesera. Gutoranya Nyampinga muri uyu mwaka bisize hibazwa byinshi ku gipimo cy'umwe n'ubwiyunge mu moko y'u Rwanda. Bugesera hari abimwe mu kirwa cya Mazane barimo gusubirayo. Huye abaturage bagera kuri 24 bararira yo kwarika kubera ko bamaze imyaka irenga 4 batarishyurwa amafaranga bakoreye bacukura coltan. Dore rero ayo makuru ku buryo burambuye. Kuri uyu munsi ukomeye mu mateka y'u Rwanda, aho igihugu cyacu kizihiza imyaka 58 kibaye repubulika, Radio Urumuri imaze kuvugana na Padiri Thomas Nahimana uyoboye guverinoma ikorera mu buhungiro, atubwira icyo repubulika ari cyo nuko ubu yifashe magingo aya, arangije atubwira uko yumva ibintu byagombye kugenda kugira ngo repubulika ibe koko ubutegetsi bw'abaturage bushyirwaho nabo akaba ari nabo bukorera. Nshuti mwumva Radio Urumuri, uyu munsi nkuko mubizi turi ku tariki ya 28 Mutarama umwaka wa 2019, ukaba ari umunsi ukomeye mu mateka y'u Rwanda, mu mateka cyane cyane ya Repubulika y'u Rwanda. Muziko uyu munsi aribwo hatangajwe nyine Repubulika y'u Rwanda, u Rwanda rukarekeraho kuba ingoma ya cyami ugahinduka Repubulika y'u Rwanda. Uyu munsi rero twaje kugira ngo tuganire ku itariki y'uyu munsi, dushaka umuntu rwose ufite ikintu abiziho. Umuntu wundi rero ni nyakubahwa Nahimana wahoze ari padiri nanavuga gutyo, ngo akaba yari perezida wa repubulika wa guverinoma ikorera mu buhungiro. Iyo umuntu abwiye umuntu w'umuturage rwose hara mu cyaro yambwiye ati repubulika, urumva ko nta ijambo ry'ikinyarwanda mu by'ukuri. Repubulika ubundi umva bivuga iki, umva bisobanura iki, bigamiza iki, bitandukaniye n'ingoma ririho mbere ya nyine ya cyami, bitandukaniye kuki bavuga ngo repubulika. Kubisobanura wari umurimo wagombaga kujya muri education, cyane muri education civique, bakabidusobanurira bakabitubwira. Ingoma ya cyami aho ubu ngubu abantu babifatira, ubu nteka ko abanyarwanda babyumva ndetse ku buryo bworoshye cyane, kuko bazi ubutegetsi buriho, abazi na repubulika ya mbere n'iya kabiri, abazi ingoma ya cyami ntabwo bakiri benshi cyane bakiriho, ariko bazi kubitandukanya. Ingoma ya cyami bwari ubutegetsi bwite bw'umuntu kandi bw'umuryango, ukuvuga ubutegetsi bwose bw'igihugu bwari mu biganza by'umwami, akajya agabira, byitwaga kugabira, akajya ashyiraho abagabiye uko yishakiye, ariko igihugu cyose cyari mu biganza bye, byaba imitungo byaba ubutegetsi. Yabuhabwaga ubwo butegetsi bugeraho mu buryo bw'amaraso. Mu bana b'umwami bagenaga, biru bagenaga uzasimbura se, yarabivukanaga, yaba muzima yaba z'ubwenge, yaba ari ikigoryi, yaba ari iyo bamugenaga niwe wabaga ari umwami. Ubutegetsi bwite umuntu atunze. Muri 61 ku itariki ya 28 cyabaye nuko abanyarwanda icyo gihe, yaba twari dufite igihe nari kuvuga context yose ibyabanje, uko ingoma ya cyami itamenye ko ibintu biri guhinduka ku isi no mu Rwanda ku buryo bw'umwihariko, ngo imenye ko ubutegetsi butunzwe n'umuntu butakigezweho, ko ahubwo abaturage bo mu bindi bihugu tunaturanye bari kugenda bamenya ko ubutegetsi ari buri mu maboko ya rubanda. Nanjye kuba rubanda nyamwinshi hari abanyumva nabi, buri mu maboko ya butagitangwa nuko umuntu yavutse, ahubwo bitangwa nuko abene igihugu bamushatse. Repubulika bivuga ikintu kiri mu maboko ya rubanda, ikintu ndetse mu itegeko nshinga ari uguhera ku rya mbere, n'amategeko yose ya nshinga yakuri cyo kugeza n'ubu baracyabuvuga ubutegetsi bwa repubulika nk'ubutegetsi bwa rubanda bushyizweho na rubanda kandi bubereyeho kurengera inyungu za rubanda. Rubanda no kuvuga abaturage babuhisemo.
icyo gihe ubutegetsi ku ngoma ya cyami bwatangwaga n'amaraso nk'uko nari maze kubivuga, cyangwa se n'umwami yishakiye abugabishye no kugaba. Nyuma muri repubulika ubutegetsi buzatangwa n'itora. Icyo rero nicyo cyananiye Runari yikura mu kibuga ngo umutegetsi umuyobozi w'igihugu azashyirwaho nuko abaturage bamuhisemo bakamutora. Itora cyari ikintu gishasha cyane muri za 1961 cyari ikintu gishasha Runari temeye, bo bari bazi ko ubutegetsi butunzwe. Mu magambo make, umuyobozi w'igihugu wumva ko ubutegetsi ari ubwe ku giti cye, akajya abaho avunguriyeho nk'ubagabira nk'aho ari abagaragu be, uwo abatekereza mu buryo bw'ingoma ya cyami. Ibyo duharanira nk'ishyaka Ishema twashinze ku itariki ya 28 z'ukwa mbere mu 2013 ko ari kugira ngo twongere twibutse twebwe tubyicengezemo ko ubutegetsi atari ubwanjye ku giti cyanjye, ko ubutegetsi butazaba ubwawe ku giti cyawe, ko ubutegetsi buri mu biganza bya rubanda, ko rubanda izajya iyoborwa nabo yishakiye ikabubatiza mu gihe runaka, imyaka 5, imyaka 3. Noneho ubwo byarangira yaba ariko bakorera neza wenda bakongera bakamuvugururira manda, ariko iyo manda ikagira iherezo bakabwihera undi kugira ngo abantu bakomeze kurengera inyungu za rubanda, ntibabyitiranye n'ubutegetsi bavukanye bahawe n'amaraso. Ese murabona koko mu by'ukuri ubutegetsi bwavuye mu maboko y'umwami bujya mu maboko y'abaturage, cyangwa byagenze gute kuva mu mateka tuzi ya vuba nyine, kuva nyine ho repubulika nyine ibereyeho kugeza ubu ngubu bihagaze bite? Icya mbere nabanza kumva repubulika abantu batumvise ingoma ya cyami biragoye, ariko ntitwabona n'umwanya wo gusobanura ingoma ya cyami. Reka nivugira amakosa makeya gusa ingoma ya cyami yakoze kugira ngo hajyeho repubulika bayikureho. Runari muri iyo myaka za 50 habayeho igihe abantu bashinga amashyaka. Ubundi ingoma ya cyami ntiyari ikeneye ishyaka, ariko kubera impinduka zari ziri kubaho ku isi ndetse no mu Rwanda, byazegeze igihe havuka amashyaka ya politiki. Amashyaka yatangiye ari za association kuko ari itegeko ry'umukoroni ry'ababirigi ryabuza gushinga amashyaka ya politiki. Noneho batangira za association, ariko byaje kugeraho muri za 56 na 78 biremerwa rwose ko amashyaka ashingwa. Noneho ubutegetsi bwa cyami nabwo bushyiraho ishyaka ryitwaga Runari bwari bushyigikiye umwami n'ingoma ya cyami. Noneho ariko umwami ahantu abantu bagomba kumva nuko muri 59 twapfushije umwami witwaga Rudahigwa. Amaze gupfa asimburwa mu buryo budasobanutse cyane na mwene nyina, kuko Rudahigwa atari yarabyaye witwaga Kigeli, uyu watabarutse ejo bundi, uyu watanze ejo bundi, katujye tumuvuga mu cyubahiro cye kuko ari umwami w'u Rwanda. Noneho icyo gihe mu mpinduka zariho n'ababirigi bari bageze igihe bagomba kurekura u Rwanda n'u Burundi bikigenga ndetse na Kongo, ubwo ndi kwivunagura muri makeya. Ariko ububirigi bwayoborwaga n'umwami, umwami kandi washakaga gufasha abami b'u Rwanda n'ab'i Burundi kugira ngo bagume ku butegetsi, kandi muri izo mpinduka bazitambukiye niho neza. I Burundi ho umwami yarakurikiye rwose, akurikira ibyo ababirigi bamubwira, ku buryo ndetse Burundi bwabonye ubwigenge ku itariki ya 1 z'ukwa 7 1962 hamwe natwe bugumana n'ubwami. Ubwami bwaje kuva muri 1965 habaye kudeta. Ariko mu Rwanda umwami yafunze umutwe, umwami w'u Rwanda ashyigikiwe n'agaco kari kamuri iruhande, badashaka ko hari ikintu gihinduka, bashaka kugumana ubutegetsi mu biganza byabo, ntihagire igihinduka. Ibyo by'amatora, ibyo by'abahutu bari batangiye gukanguka ngo nabo barashaka imyanya mu butegetsi, barabafungira neza. Ngiki cyabakozeho. Bikuye mu matora yarateganyijwe muri 60 amatora y'amakomine, bikura mu nama zose ababirigi bahamagaye bagira ngo batekereze kure ejo hazaza h'u Rwanda. Baza kwisanga babahutu bari batangiye gukanguka, ari bo bonyine batowe mu makomine muri 60 mu kwa gatandatu muri 60. Abo ngabo ni nabo baje guhurira Igitarama, kubera ko rwose ubwami butari buri gushaka ko amatora y'abadepite nayo abaho, ngo mbese u Rwanda rwitegure kwigenga. Ariko hari ibyahindutse mu gihugu, ubwo mbivuze muri make cyane, dufite umwanya twabiganiraho. Noneho ku itariki 28 z'ukwa mbere muri 61 babandi bakayibanda bari bazuganye cyane, batumiye baba burugumestre batowe na ba conseil communal bahurira Igitarama muri kongere bisi y'Igitarama. None baravuga ati ubwami ko buri kutugora, ubundi twabwemeraga, twashaka ubwami buhinduka ariko bukagumaho, none bukaba buri kutugora, bukaba budashaka ko ari impinduka ziba mu Rwanda, bukaba buri gushaka kwirukana ababirigi ngo igihugu kigenye nta gihindutse mu miyoborere kugira ngo ubutegetsi bugume mu maboko y'abantu bamwe, reka tubuvudukane tubukureho. Ikintu cyabaye kuri iyo tariki, barabanje bakuraho umwami Kigeli, bakuraho bamubwira ko bamudepoje, niko babivuga mu Gifaransa. Bavuga ko ubwami babukuyeho, no kuvuga n'ibirango byayo Karinga n'izayo ingoma zagendanaga nayo. Bavuga ko batangaje ubutegetsi bushya bwa repubulika, ndetse bashyiraho n'ibirango byayo simbura ingoma ya cyami.
nako busimbura ingoma zavugiraga umwami, busimbura karinganiza, bashyiraho ibendera, bashyiraho indirimbo y'igihugu, noneho bashyiraho n'inzego zijyanye na repubulika, bashyizeho perezida wa repubulika, icyo gihe nimbonye umutwe watowe bwa mbere, bashyiraho guverinoma, Kayibanda niwe watorewe kuyobora iyo guverinoma, bashyiraho itegeko nshinga, birumvikana n'iryo bararitangaza ko ririho, bashyiraho batora baba conseil communal n'ababurugumesitiri bari batowe, batora inteko ishinga amategeko, ndetse bashyiraho n'urukiko rw'ikirenga, inzego zose zireba repubulika, mbese zazindi ziri mu biganza bya rubanda bazishyiraho. Ibintu biba birahindutse burundu. Wowe urambaza uti byaje kugenda gute? Ikintu umuntu yavuga byinshi, ariko repubulika hari ibintu byinshi cyane byari bihinduka. Ushobora kunenga uko ubutegetsi bwaje kugenda nyuma, ushobora kunenga byinshi, ariko hari ikintu cyinshi kinini cyari gihindutse mu mitwe y'abanyarwanda, batese burya bwa butegetsi ntabwo bukire mu biganza by'abantu babuvukanye, bavukiye gutegeka, abandi bakavukira kubabera abagaragu. Niko byari bigenze mu by'ukuri. Hari ikintu cyari gihindutse, hari imisoro yari ivuyeho, hari amakoro yari avuyeho, hari ikiboko cyari kivuye, hahindutse ibintu byinshi cyane. Ababibonye ni bake cyane ubu ngubu babidusobanuriye, ariko hari ikintu cyari kigiye kugorana. Abategetsi bashya bari bagiyeho, nubwo bari bashyizeho repubulika, nta handi bari barabonye repubulika. Abategetsi bari barabonye mu maso yabo n'aba bandi n'ubundi bo ku ngoma ya cyami, niba abatware, niba abasushefu b'abatutsi bari bariho icyo gihe, nibo babonaga uko bategekaga. N'ubundi shema mu mutwe wabo, nubwo bari bavuze repubulika, abantu bazi ubwenge nka Kayibanda bumvaga icyo bishaka kuvuga, ntabwo bari benshi. Ubundi harimo abategetse nk'uko bategekaga mbere, ariko icyo twamenya ni uko mu mitwe y'abantu byahise byinjiramo ko u Rwanda rutakiyoborwa n'umwami, yenda na perezida bamwitaga umwami, nta nicyo byari bibatwaye, ariko uwo mwami ntiyakoraga nk'abandi bantu. Ikibazo cyaje kuvuka gikomeye, ntabwo kijya kivugwa muri iki gihe. Bari kubyiga, abo bategetsi bashya bari kubyiga, ariko runari yasutse abatutsi cyane cyane muri icyo gihe, begura mu nzego zose, banga gukorana n'abandi. Havutse ikibazo gikomeye, abari ku butegetsi imbere banze gukorana n'abashyashya, no kuvuga harimo ibibazo bikomeye. Ntawabave ubu ngubu, kuko icyo gihe niko babyumvaga. Nk'umututsi kumva ayoborwa n'umuhutu cyangwa se basangira ubutegetsi, byari ibintu badashobora no gushyira mu mitwe yabo. Icyo gihe niko byumvikanaga, ntabwo ari uko bari abagome cyangwa bari babi, niko babyumvaga icyo gihe. Ni nayo mpamvu bavuze bati ibintu byo kuyoborwa n'abahutu nta kigenda. Hashize imyaka 3 nagiye muri Amerika, nganira n'umukecuru. Umukecuru ari umututsikazi, yaza ko umutukazi ne kugira ngo ningenga bitekerezo, aranganiriza. Ariko padiri we ko numva ujya mu bya politiki, cyari buriya muri 59 wumva abatutsi bahunze barahunga iki? Kamubwira nti ngewe uko nabyize rero sinari impari, nuko abahutu bari kubirukaho bashaka kubagira nabi no kubatwikira amazu. Umukecuru araseka aranseka, nibyo bize mu ishuri wowe padiri. Ukuri kose nibyo batwigishije da abaparmehutu bari bameze nabi icyo gihe. Aranseka, aranyicaza, aranyigisha mbisomo. Icyo gihe aranganiriza, umukecuru w'umututsi kazuvuka ku Kibuye. Arambwira ati abatutsi bahunze, ntabwo ari abatutsi bose, abahunze n'abari bafite bapana n'ubutegetsi. Bahunze kubera ko banze kuyoborwa n'abahutu, ariko cyane cyane ikikomeye abahutu babakoreye nuko babambuye abagaragu b'abahutu. Bagiye babona ntacyo bazi kwikora. Abo bantu ntibari bazi guteka, abo bantu ntibari bazi kwihingira, abo bantu ntibari bazi kwita ku nka zabo, n'abahutu babibakorera. Kubambura abahutu nicyo cyonyine cyatumye benshi muri bo bahunga. Niko umukecuru yambwiye. Arambwira ndavuga nturanyigisha umukecuru, ibyo n'ubwa mbere mbyumvise. Nicyakora abarundi warungiye sinari kubyumva. Icyo gihe barahunze kuko ntacyo bashobora gukora, baravuga ngo aho wambaye inkindi ndi wahambara incocero, barigendera barahunga. Ariko ntabwo bigeze bemera cyane cyane abari mu butegetsi ko abo bahutu bwabo bazayobora n'igihugu, ko ntibabumvaga mu mitwe yabo ko bazayobora igihugu. Ibintu rero navugaga bitajya bivugwa nuko guhera ku munsi wa mbere u Rwanda rwigenga, abagiye bavuze ko bagomba kongera gufata ubutegetsi ku ngufu. Nibyo bitero bisi by'inyenzi byateye inshuro zirenga 8 buri mwaka, ari nacyo cyaje guteza ikibazo cy'amoko kigakomera. Abantu bagiye bibaza ukuntu byaje kuza, abahutu n'abatutsi baje kwangana gute, byaje kugenda gute. Ibi bazasuzume ikibitero byitwa iby'inyenzi byashaka kongera gufata ubutegetsi byaremye mu mitwe y'abanyarwanda, cyane cyane byaremye mu mitwe y'abari bamaze kujya ku butegetsi bahagarariye rubanda muri icyo gihe. Repubulika rero yatangiranye ingorane, nicyo warumbajije, itangiranye ingorane zo kudahita yemerwa n'abari ku butegetsi, nayo itangira kwirwanaho, inakora n'amakosa. Abategetsi bamwe bakarenganya na rubanda ruri aho ngaho rudafite atari urwo rwahunze cyangwa se ruri kugaba n'ibitero. Ayo makosa ntiyabura mu butegetsi bushya bwari butangiye. Repubulika ya mbere za kunanira
niko mvuga cyangwa za kunanizwa muri 1973 habaho kudeta ya gisirikare abasirikare nabo batekereza ko bafashe ubutegetsi kandi ko bayobora igihugu kundi ibibazo byari biriho nta wabihakana hari hashize imyaka igera ku 10 abantu bafashe ubutegetsi Repubulika ya mbere iriho nta wabihakana ko ibibazo bitari biriho icyakora icyo nenga abasirikare bari bagiyeho mbanega kugeza n'uyu munsi ubutegetsi bw'abasirikare nuko batafashe igihe ngo bakomeze gucengeza mu bene gihugu ibyiza bya revolution icyahindutse kandi n'uburenganzira bw'abanyarwanda bose abahuta batw'abatutsi bakomeze babicengezemo ibyiza bya revolution ahubwo bashatse kwibagiza amatariki meza nk'iya 28 nicyo Repubulika ya kabiri yakoze kikosa ngo batwibutse icyabaye batwibutse n'amakosa yabaye kugira ngo tuyakosore ariko bakomeze bubaka igihugu kibereye abanyarwanda bose Repubulika ya kabiri biguye mu mutego ukutita kuri itariki ya 28 z'ukwa mbere aho Repubulika yatangiye irindi imyaka 20 ningahe mu byukuri turi kumva emereni dike akamaro kayo emereni yagize akamaro nta nuwabihakana muri kya gihugu turi kumva akamaro ka emereni ariko nibatari kutubwira Repubulika aho bakagame bagarukiye ku butegetsi rero bo babandi bahunze cyagiye bahunze ya Repubulika ritangiye bo barashaka kubisiba bavuze ko u Rwanda rutari nurariho kuva icyo gihe u Rwanda rwari rwaravuye nuko bakagame batubwira ariko nishana no kw'Imana ubu rero Repubulika nyamara Kagame yayobora ntabwo yigeze avuga ko u Rwanda ari ubwami constitution ubwo yikirinza akayizunguza akayihindagura akagira gute ingingo za mbere ya mbere ya kabiri ya kangahe n'ubundi ziracyavuga ko u Rwanda ari Repubulika ari ubutegetsi bwa Rwanda bubereho rubanda kandi nta nushobora kwiha icyubahiro cyo gufata ubwo butegetsi ngo bwite mu izina rye ko rwose ubwo butegetsi ari ubwa Rwanda Kagame rero arikorera amakosa arashaka kubaho nk'umwami azi ko ubutegetsi abutunze ku giti cye yagarutse ahandi dore ko afite icyo afana n'abami nyine abo ngabo bariho mbere mu buryo bw'amaraso aracyumva yagaruye ikintu cyo gutegereza ko ubutegetsi abutunze ariko ni imyumvire ye niko wabyumva cyakora aribeshya aho ngaho wenda niho abantu bazakomeza no kumufasha bakamubwira bati yewe mugabo ubutegetsi si ubwawe ubutegetsi muri Repubulika n'ubwa rubanda n'igihugu ibyo ari byose arabizi kubera ko niyo agiye kwitoresha mu manyanga twese yatubujije kujya mu matora ategereza n'abaturage ngo bikorere ibiseke ngo bavuge ko bamushaka ko bamukunza arabizi ko akeneye abaturage kugira ngo ayobore Repubulika yacu rero ifite ibibazo ariko ni Repubulika ntago ari ingoma ya cyami na Kagame uko yakora kose ari muri Repubulika ntari mu ngoma ya cyami azi ko agomba kurwana n'amatora azi ko agomba kuyiba nibura azi ko agomba kubeshya kugira ngo abugumeho ariko ntago aratubwira ko ari mu ngoma ya cyami u Rwanda rukomeje gushaka amafaranga yo kubaka ikibuga cy'indege cya Bugesera leta y'u Rwanda ikomeje gushyira imbaraga mu gushaka amafaranga yo kubaka ikibuga cy'indege cya Bugesera biteganyijwe ko kigomba kuba cyamaze kuzura mu mwaka utaha w'2020 Minisitiri w'ibikorwa remezo Gatete Claver yavuze ko leta y'u Rwanda ikomeje gukorana n'ikompanyi ya Mota Engil yo muri Portugal kugira ngo haboneke amafaranga akenewe ngo kubaka ikibuga birangire mu gihe cyateganyijwe Mota Engil yatangiye kubaka ikibuga mu mwaka wa 2017 biciye mu bufatanye n'u Rwanda bikaba biha uburenganzira bwo kugenzura iki kibuga mu myaka 25 kugira ngo igaruze imari yayo izaba yarashoye muri uyu mushinga aya masezerano kandi twababwira ko ashobora kongerwaho imyaka 15 ubundi biteganyijwe ko kubaka ikibuga bizatwara amadolari miliyoni 820 mu mwaka wa 2018 Perezida Paul Kagame yavuze ko habayeho guhindura imyubakire y'iki kibuga aho yagize ati guhindura imyubakire y'iki kibuga byarakozwe twashakaga kugihindura mu myubakire kugira ngo kigire ireme kandi kibe cyakwaguka biteganyijwe ko icyiciro cya mbere cyo kubaka ikibuga kigomba gutwara amadolari miliyoni 418 nawe cya kabiri kigatwara amadolari miliyoni 382 uruhare rwa leta y'u Rwanda muri uyu mushinga ntabwo rujya rushyirwa ahagaragara ariko mu mwaka wa 2017 leta yagurishije imigabane yayo yari ifite muri INM Bank ya miliyoni 13,600 y'amadolari yo gufasha muri uyu mushinga Minisitiri Gatete yabwiye ikinyamakuru The East African dukesha iyi nkuru yanasohotse mu kinyamakuru cyitwa Igihe yagize ati turimo kuvugana n'abatuguriza ku bigendanye no kuba banadutera inkunga nihagira igishya tugeraho tuzayobabwira ku bijyanye no kumenya niba koko uyu mushinga yakwizeza abantu niba uzarangira uko byateganyijwe Minisitiri Gatete yagize ati
nubwo 2020 ari wo mwaka wo gusoza uyu mushinga, burya buri gihe iyo ukora umushinga munini nk'uyu hari ibintu bimwe ugenda uhindura, cyane cyane nko guhindura imyubakire, kongera ahaba amafaranga n'ibindi. Ati ibi rero bishobora kugira ingaruka ku bintu byinshi. Uko umushinga ukomeza gushyirwa mu bikorwa nibyo bishingirwaho igihe cyo kuwusoza. Kuberana n'uyu mushinga kimwe n'indi mishinga minini igenda hakayaho k'amafaranga, twegereye impuguke mu by'ubukungu idusobanurira akamaro imishinga nk'iyi iba ifitiye igihugu n'abaturage muri rusange. Bwana Ngarambe, muranyumva? Ndakumva neza Pierre Celestin. Nagira ngo mbasobanuze se umushinga nk'uyu nguyu munini utwara amafaranga rwose akayaho k'amafaranga na kuriya mubona ufitiye iyihe nyungu u Rwanda muri rusange cyangwa abaturage ku buryo bw'umwihariko? Uretse no kugira u Rwanda n'abaturage inyungu, ahubwo umushinga nk'uriya ushobora no kuba kaga ku gihugu. Mu biganiro nagiye nkora hambere ahangaha hari aho nagiye mvuga ibintu bita za elephant blanc, inzovu za nyamweru, nabitinzeho cyane. Ni ukuvuga imishinga iba rwose yirabagirana, ishitura, imishinga itwara amafaranga menshi, ariko amaherezo ikaba imishinga y'umusaraba ku gihugu, kuko ntacyo yinjiriza igihugu kigaragara, ahubwo itwara amafaranga menshi cyane mu byerekeye entretien. Ni ukuvuga buri kintu cyose gikenera amafaranga yo kugira ngo nyine gikomeze kibe cyiza, kimere neza, kibashe gukora. Ayo mafaranga rero yo aba menshi, ariko amafaranga ibikorwa nk'ibyo ngibyo bya elephant blanc, bya white elephant mu cyongereza, ibikorwa nk'ibyo ngibyo twise mu kinyarwanda inzovu za nyamweru, ibikorwa bihenze cyane, bishashagirana ariko bihombye igihugu. Ibikorwa nk'ibyo rero amaherezo aba mabi ku gihugu no ku baturage. Ariko se Bwana Ngarambe, wenda mbaye nkutemanya nawe gatoya, ko tuzi ko u Rwanda nta bukungu bwihariye rufite uretse wenda byerekeranye n'ubukerarugendo. Umuntu avuze ati ira secteur nyine bita za service abari bateza imbere, bareba ukuntu nyine nyine bakura amafaranga yo gushora mu mishinga yagira abaturage akamaro. Hakora ukuntu wenda avuga ati kira kibuga cy'indege ntabwo cyaba gifite akamaro nyine mu rwego rwo kugira ngo bateze imbere ubukerarugendo mu Rwanda, cyane ko dufite ibintu byinshi bisurwa mu Rwanda, ibirunga, Akagera rwose n'ubundi n'ahandi hantu ha nyaburanga mu Rwanda. Wenda mu rwego rwo kugira ngo bateze imbere ubukerarugendo, cya kibuga cyaba gifite akamaro. Rega u Rwanda rufite ikibuga kuva kera, kandi kiriya kibuga ntabwo gifite traffic ihagije. Natanga urugero, bigeze kujya muri Turkiya, baravuga bati abanyaturikiya rwose dukorana amasezerano mutworohereza ibintu, natwe tuborohereze kargo izageze tundi ibintu bijyanye. Kargo yaraje barasakuza, bavuga nyine ko abaturikiya nyine batangiranye ibintu by'ibikorwa bikomeye cyane bya transport, ariko abaturikiya babuze ibyo batwara barigendera bati turagiye kuko ntacyo gutwara gihari. Amaserivisi rero burya bishingira mbere na mbere ku bukungu nyabwo bw'igihugu. Ubukungu nyabwo bw'igihugu rero umuntu yavuga nk'abiye abantu benshi bamaze iminsi bavuga ireme ry'uburezi burya ubukungu bwa mbere mu gihugu mu maserivisi n'ubumenyi bw'abaturage. Mu gihe rero nta n'ireme ry'uburezi rihari muri ruya Rwanda, kuvuga ngo ugiye gukora amaserivisi buryo bihubeshya, ahubwo ushobora gutakaza amafaranga menshi ukubaka ibintu bihambaye nka biriya ku madeni. Numvise nyine nasomye mu kanya aho cyangwa nawe wabivuze, aho ngo leta y'u Rwanda iri gushakisha amafaranga. Ntabwo ufata igikorwa nka kiriya ngo ugitangire noneho ubone kujya gushakisha amafaranga, ubundi ugomba rwose kuba warakoze business plan byose bitunganye ukabona kugikora. Ikindi nakwibutsa Pierre Celestin, nuko mu mvugo za leta ya Kigali bavuga ko kiriya kibuga indege ya mbere izakigwaho mu mwaka wa 2015. Urumva rero ko batanze amafaranga menshi imbere na mbere kugira ngo bimure abaturage bakabicisha inzara n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ariko nyuma y'imyaka 4 bakaba ngo bagishaka amafaranga yo kubaka icyo kibuga. Ibintu nk'abiye birimo akavuyo n'amanyanga no kutagaragaza neza uruhare rwa leta. Urumva ko ari itekamitwe rijyanye buri gihe n'ubusambo bwa kariya gatsiko, kuko buri kintu cyose
buri kintu cyose mu by'ukuri baba bagamije gukuramo amafaranga yabo ku giti cyabo. N'iriya myenda bafata si ugukunda igihugu, bavuga bati twubatse ibintu bikomeye cyane, turatera imbere ku buryo bukomeye cyane, ariko ikigaragara ni uko kenshi bakuramo amafaranga atagira ingano, bakayanusuraho, ugasanga ahubwo ayo bashyize mu mushinga nyabyo kandi y'amadeni abanyarwanda bazishyura ugasanga ni makeya, bityo nabyo bikongera cya kibazo gikomeye cyane cyo kunguka, bityo ya inzovu ya Nyamweru none ikarusha koko kuba Nyamweru kurusha. Gutora Nyampinga muri uyu mwaka bisize hibazwa byinshi ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu moko y'u Rwanda. Mu mpera z'icyumweru twari dushoje nibwo mu Rwanda hamenyekanye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2019, wakaba ari umwari witwa Nimwiza Megane wasimbuye Iradukunda Liliane wari Nyampinga mu mwaka wa 2018. Irushanwa ariko ryaranzwe n'udushya twinshi, turimo no kwibaza aho ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge kigeze mu by'ukuri mu Banyarwanda. Nitwumve uko Eric Bagiruwubusa abitekereza mu nkuru yatariye Radio Ijwi rya Amerika. Byari byishimo byinshi ku bafana bari bitabiriye irushanwa ryo guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019 nyuma yo gutangaza ko Nimwiza Megane ari umukobwa utorewe kuba Nyampinga w'u Rwanda 2019. Nimwiza Megane w'imyaka 19 y'amavuko yarahagarariye umujyi wa Kigali, ageze ku cyiciro cya nyuma atorerwa kuba Nyampinga w'u Rwanda 2019 mu bakobwa 15 bari basigaye muri iri rushanwa. Uretse kuba byari byishimo byinshi ku bari bamushyigikiye, no kuri we ntibyari ikinyuranyo. Ndabashimiye cyane, mwarakoze, nta kintu nabona nababwira ubu ngubu. Thank you so much. Nubwo bitari byoroshye kubera imbamutima, nyuma yo gutorerwa kuba Miss Rwanda 2019, Nimwiza Megane yashimye abakobwa bagenzi be bari kumwe muri aya marushanwa yo guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019. Nababwira ko nabo bakoze kubana neza, ndabakunda cyane. I love you guys so much and thank you for being good friends. Akimara kwambikwa ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda, mu byahita agenerwa harimo imodoka yo kugendamo ahabwa na Cogebanque na sheki y'amafaranga 800 nk'umushahara wa buri kwezi n'ibindi. Nyampinga w'u Rwanda 2019 Nimwiza Megane asimbuye Nyampinga w'u Rwanda 2018 umwari Liliane Iradukunda wari ufite ikamba. Mu bandi bagwa mu ntege Nyampinga w'u Rwanda 2019 ni umwari Uwihirwe ya Sipi Kazimir watorewe kuba igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda 2019, yahembwe miliyoni 1 y'amafaranga. Umwari Uwase Sangwa Odile we yatorewe kuba igisonga cya kabiri cya Nyampinga w'u Rwanda 2019, ahembwa amafaranga 500,000. Ni mu gihe umwari Mwiseneza Josiane we yatowe nk'umukobwa akunzwe kuruta abandi muri iri rushanwa, Miss Popularity. Bimwe mu bikuru byaranze iri rushanwa ryo guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda hakunze kumvikanamo amarangamutima adasanzwe anagoye gusobanura impamvu yayo ku bafana. Bamwe bati Mwiseneza Josiane niwe ugomba kuba Miss Rwanda kuko dusanga ariwe Miss wa rubanda. Abandi bati nta bikwiye kuko nta buranga busamaje, nta nubwo azi Icyongereza. Bagasubizanya bagira bati natanambikwa ikamba rya Cogebanque tuzamwiyambikira ibyacu kuko yaturutse mu cyaraza guhangana n'abana bo mu mujyi ndetse n'ibindi. Hakunze kuvugwamo kandi uburiganya kubagiza akanama nkemurampaka bwakunze kuvugirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ururimi rw'Icyongereza, rumwe mu ndimi ebyiri abahatanira muri iri rushanwa babazwamo, narwo ntirwavuzweho rumwe. Ubwo bari muri iri rushanwa, Ange Kagame umukobwa w'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame yaje kwisonga mu banenze imyitwarire y'abagize akanama nkemurampaka muri iri rushanwa. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Twitter iri rushanwa ritararangira, Ange Kagame yanenze bikomeye uburyo abakobwa bahatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda bahatirwa gusubiza mu Cyongereza batumva neza, n'uburyo umukobwa usubije mu Kinyarwanda cyiza bamukwena mu gihe ari rwo rurimi rwe yisanzuyemo. Si Ange Kagame gusa ubona ikibazo mu mibarize mu rurimi rw'Icyongereza muri iri rushanwa, kuko n'umwarimu icyarimwe n'umushakashatsi muri Kaminuza y'u Rwanda Bwana Christopher Kayumba nawe kuri Twitter yanditse ko abaye afite ububasha yahagarika ibibazo mu rurimi rw'Icyongereza muri iri rushanwa rya Miss
Rwanda. Ikindi mu byaranze irushanwa ryo guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019 cyo kinakomeye hanze y'imibare itangwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda ko abanyarwanda bageze kuri 92.5% ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge. Ku nshuro ya mbere muri aya marushanwa naho humvikanyemo ibibazo by'amoko. Ni ibibazo byakunze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga, aho bamwe mu bashyigikiye mu buryo butaziguye Miss Mwiseneza Josiane ku mpuzandengo yo hejuru ugereranije na bagenzi be bari kumwe, abandi bakamurwanya bivuye inyuma. Mu babyerekeje mu ndorerwamo y'amoko ku ruhande rw'abagaragaje kumushyigikira twavugamo nk'uwiyita Nkurunziza Alan Herbert wanditse kuri Facebook mu magambo yateruye agira ati igihe ni cy'abahutu nabo bagatorwa muri Nyampinga. Josiane akamenyetso ko gukuba umubare w'ijana we are together bisobanuye ngo turi kumwe, ikamba rigomba kuba iryawe igihe abatutsi batorewe birarambiranye. Mu bamurwanije nabo babyerekeje mu ndorerwamo y'amoko harimo uwiyita Sangwa James wandikaga amagambo agira ati nta muhutukazi wabaye Miss rwose se yaraguye tingitingi nyuma yo kunywa amaraso y'abana b'inzirakarengane, ndarivuze ndamaze. Hari naho yanditse agira ati Mwiseneza iyo mubonye numvise se minyishe nkumva nshaka kuruka. Ibi kimwe n'ibindi komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside CNLG mu mpine ku isonga ibinyujije ku rukuta rwayo rwa Twitter yabyamaganiye kure, yibutsa ko muri iki gikorwa cya Miss Rwanda 2019 icyari gikwiye ari ugushyira hamwe hitawe ku ndangagaciro y'ubunyarwanda aho kugendera ku moko Hutu na Tutsi. Ikibutsa ko imvugo zisabanya zuzuye ivangura arizo zahembereye amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside byabyaye jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Iyo komisiyo kandi yasohoye n'itangazo ry'amapaje ane ryamagana izo mvugo, ishyiramo n'abazivuze n'ibyo bavuze, indibutsa ko amategeko hano uwo ari we wese washaka kongera gutangira abanyarwanda mu buryo ubwo aribwo bwose. Ibyagaragaye muri rushanwa ku ngingo y'amoko rero ni urugero rwiza rugaragaza ko hakiri urugendo rutari ruto kandi hakiri byinshi byo gukora kuri gahunda z'ubumwe n'ubwiyunge nyuma y'imyaka 25 jenoside ibaye. Bagira ubusajwi rya Amerika i Kigali. Bugesera, abimuwe mu kirwa cya Mazane barimo gusubirayo. Mu Bugesera hari abaturage bo mu murenge wa Rweru bimuwe mu kirwa cya Mazane barimo gusubirayo bakaba mu mudugudu w'ikitekerezo bubakiye mu kagari ka Batima umurenge wa Rweru. Mu gihe ubuyobozi buvuga ko iki ari ikibazo cy'imyumvire ituma bava mu mudugudu bagasubira mu kirwa bari barakuwemo, abaturage bo bemeza ko igihe bavanwaga mu kirwa cya Mazane bagatuzwa mu mudugudu w'ikitegererezo ngo bari barijwejwe guhabwa ubutaka bwo guhinga, ariko bahageze ntibabuhabwa, akaba ariyo mpamvu barimo gusubira kuba muri icyo kirwa. Ubundi gahunda ya leta y'imidugudu y'ikitegererezo yatangiriye kuri aba baturage babaga mu kirwa cya Mazane na n'icya Sharita, batuzwa muri uyu mudugudu watashwe na Perezida wa Repubulika mu mwaka wa 2016. Iyi midugudu yahise ikomeza kugezwa n'ahandi mu gihugu. Umwe muri abaturage avuga ko aho batujwe nta butaka bafite kandi ubundi batunzwe no guhinga, bitewe rero nuko Imazane aho bimuwe ari kure cyane bahisemo gusubirayo kuko batashoboraga kuhahinga ngo bajye bataha Ibatima. Undi yagize ati hano twatujwe ni heza, ariko ko haba tudafite ibyo turya birutwa no gusubira Imazane kuko ho twahingaga tukarya. Abaturage bavuga ko buri muryango wari wemerewe kuzahabwa hegitari imwe y'ubutaka bwo guhingamo, ariko bakaba batarabuhawe. Mutabazi Richard, umuyobozi w'akarere ka Bugesera, avuga ko atazwa bemereye ubwo butaka. Gusa ngo biramutse byarabayeho ngo babikurikirana bakareba impamvu batabuhawe niba ko barabwemerewe. Kugeza uyu munsi ubwo ikinyamakuru Umuseke dukesha inkuru cyayitangazaga, nta mubare w'ukuruzwi neza wamaze gusubira kuba mu kirakirwa, ariko twababwira ko mu mwaka wa 2016 imiryango 104 ayo yimuwe ikavanwa Imazane, hagasigarayo indi miryango 140. Gahunda iharuru ikaba ari ugukomeza kwimura niyo yasigayeyo, kuko ubundi abaturage bavanwe kuri kirakirwa hagamijwe kubavana ahateye akaga ubuzima bwabo no kubatuza aho bagezwaho ibikorwa by'amajyambere bakiteza imbere. Huye, abaturage bagera kuri 24 bararira kwarika kubera ko bamaze imyaka irenga 4 batarishyurwa amafaranga bakoreye bacukura korutani. Mu murenge wa Rwaniro mu karere ka Huye, abaturage 24
bakoreye sosiyete yitwa Etablissement Kanamugire icukura coltan mu kirombe kiri mu kagari ka Gashya mu murenge wa Rwaniro nyine muri Huye. Barasaba ubuyobozi kubishyuza amafaranga yabo agera kuri miliyoni 1.800 bakoreye. Iki kibazo ngo kimaze imyaka isaga 4 bikaba bituma badashobora kwikenura no kwiteza imbere. Ni inkuru dukesha Radio Rwanda mu ijwi rya Consolate Kamagaju. Yanyambuye 86,600. Twebwe dufite akarengane gakomeye abantu. Rutaburingwaga Fidele kimwe na bagenzi be ni bamwe mu bakoreye societe Etablissement Kanamugire ya Kanamugire Innocent. Aba baturage ngo bababazwa no kuba baratanze imbaraga zabo bakora nyamara ntibahembwe. Ibi ngo byagize ingaruka mbi zitandukanye mu miryango yabo. Ingaruka byagize umuryango wanjye je nasubiye hasi. Yaranyambuye fata amafaranga inka nari ifite ndayigurisha kugira ngo mbone uburyo abana bajya kwiga. Umuntu akwambuye akazi warakoba mukore watanze amaraso yawe umukorera mu gitondo ugera mu saa 3 z'ijoro no kwiga bikakunanira n'igihe cyajyaga saa 4 z'ijoro. Umuntu yatanze intege naranavunitse ubwo ngubwo nyine aranatwambura kandi icyo gihe we yarariye twebwe ntitwarye dukora tuvunika tugatereza ko tuzahembwa. Iki kibazo ngo bakigejeje ku nzego zitandukanye harimo inzego z'ibanze ndetse n'abunzi. Hose ngo bagiye batsinda. Uyu rwiyemezamirimo Kanamugire wabakoreshaga Rutaburingoga Fidele uhagarariye aba baturage bambuwe bose hamwe uko ari 24 ngo yibaza icyabuze ngo babone amafaranga bakoreye angana na 1,800,000. Ariko bagenzi banje bose tubaze dusanga ni 1,800,000. Amaze gutwambura byabaye ngombwa ko twitabaza akagari baratwumvikanisha niya yaduha. Twavuye mu kagari tujya mu bunzi. Abunzi turamutsinda naho adusinye igiteke azaduheraho amafaranga niya yaduha. Ndavuga ati nzajya kunara banyandikira urwandiko nje muri presidence nibonana nyakwa president wa Republika kuko niwe nzi ko uke muri bibazo byananiranye. Rwiyemezamirimo Kanamugire Innocent avuga ko kuba tarishyuye aba baturage iki kibazo ngo cyatewe no kuba akarere karagiye kamuhagarikira imirimo bikamuteza igihombo. Ubucukuzi bwacu bwabaga bumeze neza ariko niba akarere gateguye ibaruwa nk'uko gahita kariduheza tugahita duhura n'igihombo. Nabikorewe n'abandi bayobozi bari bahari kuburyo wabonaga ari ibintu bidashobotse ari nk'ibintu byo kunaniza kuko niba ugiye ugategura imashini ugakodesha ukazana ukavagenda ugakora umushinga umuntu akaza ati ntiwongere gukora abaguteza igihombo nta kindi. Ni iki mwakwizeza abaturage kugira bagire icyizere? Ukwezi kurangiye 300 twayabaha tugatangira tukabishyura kuko nabo bazabona ko akazi kari gukora. Umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege avuga ko iki kibazo bakigejeje ku kigo cy'igihugu gifite mu nshingano zacyo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, aho iki kigo cyafashe umwanzuro wo guhagarika by'agateganyo societe Etablissement Kanamugire nyuma yo kutubahiriza amasezerano yari yagiranye n'akarere ka Huye yo kwishyura aba baturage. Icyiciro cya mbere agomba kukishyura itariki 6 Nyirangwa z'ukwezi kwa 12 ntiyabikora. Nyuma yo kutabikora bika tumenyesha cya kigo gishinzwe ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na peteroli kubera ko twabonaga ko atubahiriza amasezerano buriya abacukuzi hari ibyo basabwa. Mu cyumweru gishize niho bamwandikiye bamuhagarika hanyuma bamuha n'igihe natacyubahiriza bazakurikiraho ibintu by'amategeko ateganya mu bantu bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ariko ni ikibazo twaganiriyeho kandi kimaze igihe uriya mugabo duhora dusaba yuko yakibakemurira. Mu murenge wa Rwaniro ni kamwe mu duce two mu karere ka Huye tubonekamo amabuye y'agaciro aho usanga ibirombe bitandukanye bicukura ahanini amabuye ya korota. Consolate Kamagaju mu karere ka Huye. Tuzi mu Radio Urumuri rero aho dusoje amakuru yacu y'uyu munsi. Mukomeze munyurwe n'ibiganiro bya Radio Urumuri. Tuzana ubutaha muramukeho nimuhorana Imana.